Çok ünlü bir kapının ama horu. Yani önce kwa kichumbi. Mjanje ni vile hivi. Tuye tu mugiwe na dusubiri wende seyo. Ura hemati. Uhe mchiri kipi kandi chani. Nese buri umuahireje. Urawona zaba wabu turawona jie hii. None se byaturutse kugira no kugira ngo fatu mwanzo wo kwirukana. Kibazo gyari ntukize. Nese niba nshobora kuvugana n'umuntu ibintu nitubihurizo nitubyumvikane. Uburumva nakomeza kubana nawe koko. Iki. Erikaza n'umusezi wawe. Ngiye cyanjye cyose nawe gikora. Ubona gukenera nyine no urumva uyishaka cyane urumva cyane uyishaka ikora nta yishaka se wowe kukibona Nzira warekanye na shaka kushafa ufite umugore aha kuva ryari urabishaka yego urumva ukeneye ko ngusuye cyane gakubwe no murugo n'undi munsi wambesire Nu comanga nicăieri. Am acolo să iei. Mă naci gen dope. Naci gen. Șoferaris. Au, șafara ce ardean. Nu se curi nimic până am oră. Mi-a nenge cu acel ciumbi. Mi-a nenge nivirebi. Tuye tu mugiwe na dusubiri wende seyo urahemutse uhemukiye rikipe kandi cyane nese buri umwohereje urabona zaba wabu turabona giye he uneri seseme ubusibe nuko azabitekerejeho urice urare gutekereza inshuro zirungo bona ntatekereza cyangwa ubwo mwubabajwe nuko nirukanye umugabo wawe uburumva nkukuye amata ku munwa muri make niyo mpamvu wahinze washikoye umva era urabizi neza ko twe mu muryango wacu dushaka tugiyeje imyaka 21 abana bose twanganaga bose barakuze barashatse bamwe bashatse bagaba abandi bashaka abagore ngiyewe ndinde gukomeza kwizirika ku muhungu udashaka gutekereza kuvuga ngo tugire icyo tugeraho ese wowe nta ni mungirira gukomeza mbayeho muri ubu buzima reka nkubwire nigeze kubikubwira wanga kubyumva ariko nanone ibintu kuri Eric ntabwo byari bikwiye wagira ngo nkore iki wagira ngo nkore iki nese kuki utabibonye kare kuki nakubwira gukigira nkaho utumva cyangwa utabona okay ubu ni ubwenge bugarutse kandi niba mvu babaye umukurikira ugende mujye kubana nubundi ndabizi ko mwari mumezu ibyo yawe nawe ndabizi umukurikira ugende ubane nawe ngicyo nagomba gukora nagikoze ndacyari mutoya nubwo imyaka yandenganya urabizi neza kwanza nanubyo nta nubwo ari ngombwa kubisubiramo nzashaka nundi tubane kandi tubane neza
ntango nakomeza kubana n'umusore udashaka gutekereza neza ngagira icya nekerezaho kizima tugire nibyo tugira nange mbe nk'umugore nk'abandi mbyare ngira abana ngira umuryango ngiye ngume muri buri abuzima umugore udashaka gutekereza kwivuza ngo abe umugabo nawe nyamugabo ntango bibaho ntango bishoboka pe ntibishoboka narugo yari umonerega kundeba ambo narugo yari umuntu ahubwo ndanamukumbuye zindutse uyu munsi bari mu duki cyambaye n'amapinja iri bitese ntabyo shafi ntabyo ntabyo ntabwo ngambere nakora no kurira byagenze gutya kabisa shafi ndahuramukanye ku byagenze gutese Tese mwongi nuno mwaseri nuno niho. Urapakiye. Shafi byanjye ni birebe. Byagenze gute nyine? Kuva twabana subwa mbere mbonye nari cyane. Mane ndasuzuguwe. Byatangiye ninjoro. Mhm. Genda nshaka impamvu zidahari. Mhm. Anyuza hano, anyuza hanga. Biba ngombwa ko nirahira muri salo. Mhm. Mu gitondo aranzindukira. Ambwira ko adakeneye gukomeza kubana n'umuntu w'imbwa. Sibyo. Man, anzingisha imyenda. Arambwira ngo ni nanjye mu rugo. Umuntu w'umugabo mu gitondo bro utaho ujye mu rugo nanjye mu rugo mu gitondo umuntu atarafata na breakfast mu gitondo ntarakaraba no mu maso none se byaturutse kugira no kugira ngo ufate umwanzuro wo kwirukana ikibazo gihari ntukize Yes. Ntiye kibazo iri. Shiri ni by'abagabo ntago babimenye. Ndumva ariko situation iri hano mutakabaye mumisha. Anyway, Shiri Eric afite ikibazo nyine afite ikibazo. Icyapfirekera. Ni nanjye hano mu micumbi. Ngira ngo nanjye hano tuganire ku kibazo mfite. Ndaza nkumubwira Suri ndakubwira nta kibazo sibyo Sujere nge ndumvira ikababaje pe cyane naba byumva ndatekereza rero waba umuhereje icyumba akaruhuka and then after ukazafata umwanya nyine ukabunga bakongera bagasubira sibyo yari sibyo nta kibazo Suri ati Eri ihangane mana. Ihangane nta kibazo uri hano kandi umva ukomeye umva umere neza. Ihangane kabisa ndabyumva. Sibyo tuza turahari basi turaza kugufasha. Nacumiye iki koko mana. Nyine ihangane. Ese burwayi ko budateguza Eric ihangane nyine. Kandi ntabwo ukomeza kuba muri ubu buzima. Nyine ihangane. Wirira ndi wirira sibyo. Komera basi. Nacumiye iki
Ndagira ngo umenyeshe ko Eric namaze kumwirukana. Njye nawe nakomeza kubana nawe kandi n'ubukwe bwahagaze. Nese niba nshobora kuvugana n'umuntu ibintu ntitubihurizeho ntitubyumvikane, ubu urumva nakomeza kubana nawe koko? Eric nanga ashaka kutwumvikana na gato. Rero ngiye kugira ngo umeze ngumane n'umuntu tutumvikana, nafashe umwanzuro ndamwirukana. Yarivuje nahativujije ntago atagize byaranze. Ako nawe nuko azana ibyo bintu, none se ubwo urumva ngiye ubwo buzima nakomeza kububamo? Ntango nakomeza kubyihanganira njyewe. Nanjye ndi umuntu mukuru, nafashe umwanzuro nkora icyo ngomba gukora. Ntango bibaho sinshobora kumugarura, ntango bishoboka rwose. Ibyo byo wibinyumvisha kuko nibihari. Ntango bikunda na gato. Eric ntiyumva. Eric icya mbere cyo namubwiye ubukwe, ntashaka kubyumva kandi sinshobora gukomeza kubana n'umuntu njyewe tudashaka gukora ubukwe ngo byemerwe n'amategeko. Ntango bibaho. Ikindi ndamubaza niba yarivuje, nashaka kumbwira niba yarakize. Rero njye ntango nakomeza kubana n'umuntu udashobora kumbwiza ukuri. Ubwo nawe utangiye kuzana impuhwe zawe rwose, mbabarira cyane. Ntango bibaho. Nta kibazo rwose, ubifate uko ubishaka. Njyewe nafashe umwanzuro wanjye, nagira ngo mbikumenyeshe kandi nta nubwo nsubira inyuma. Alo? Mwiriwe neza? Mumeze mute? Mukecuru, nyine njyewe ntabwo wamenye ntuye Kigali. Bari barakundangiye nyine ngo uvure indwara nyinshi zananiranye, nyine ngo uri umuvuzi. Banyita Ella. Oya mukecuru, mbiba bira. Nyine nashaka kukubwira nyine ikibazo mfite, umbwire nimba nta kintu wamfasha. Yego. Nyine urebye, mfite umugabo. Ako nyine umugabo wanjye yaje guhura n'ikibazo agira indwara. Ntabwo yigeze ayivukana. Nyine akenshi iyo bigeze nijoro, iyo tugiye kugira icyo tugira ntabwo bikunda. Si ubwo we ntabwo byumvanye nyine icyo nja. Ko nawe mukecuru nyine ni ikiremba. Yarwaye nyine uburwayi bw'uburemba. Bari bakuca abantu bakundanye n'ukuri barambwiye ngo uravura pe. Nawe wayivura? Imiti imyinshi uyikura Tanzania? Apo ndumva byoroshye none. Se muri iyi minsi si ubwo umuti wacu urawufite? Wawe. Ibambwiye ko ari Rwamagana nyine. Ndahazi, twigeze kuhaza rimwe. Aho ndahazi. Tuzaze ejo se byakunda cyangwa? N'uyu munsi nta kibazo?
Eh, no, no, reka twitegure tuza. Eh. Sawa. Sawa murakoze mukecu no kuri murakoze. Oya tureta tuza, tureta nago dutinda se samasangaye. Sawa murakoze, murakoze. Nu se gândește la tânărul care. Gen, am gândit cum să cumpăr un Eric care a sigur niciș înzara. Uite, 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 Urinde wo reka tuganire ma. Tuganire iki? Nyine katuganire. Haba iki tuganire iki? Reka tuganire hano rero ikibazo. He iki gitondo kazi kubyutsa abantu gutya. Nyine banza wumve ma. Wumve iki se? Ariko nkuwo akumva uvuga gutyo. Uyu muntu uri kumwe na uramuzi. Uzuwari wese uramuzi. Wo hagaze urahaza. Ariko iki muri cyahe? Akose kutuni. We peti, ndaza kureba umugore wanje warange. Umugore wawe? Umugore wanje nyine. Wakoye? Dekamere, sibyo? Nta burenganzira mufiteho. Sibyo? Ntuzoje no kubitekereza. Ubadumore. Ngaho nsubiza ibyanjye. Nibica gusubiza. Mushobozi bwanjye buke, nabashije kukwitaho, nsubiza ibyanjye. Ubunyobwa mugaburaga n'indagara y'ushaka. Peti. Attention. Nibiza Jeanette yanjye naguha. Jeanette, igura ngaya. Sedi. Karam. Niba bitari ibanga rwawe. Shavize nagiye muri dusha uvuga ngo araza kukubwira ategereje nyine zo kukubwira. Ariko ndumva atari byiza ari bo bimbwiye. Ubu bimbwiye byaba ari byiza. Njyewe se. Sorry, katoje. Wi. Eri bitese. Iyo meze neza uramenyereye. Umva se nyine nashaka kukubwira sinigeze kukubwira aho wa mukecuru uvura bigeze kundangira uramwibuka rero burya mukanya nyine narimaze kumuhamagara urikumva Naimaze kumuhamagara ndamubwira ati tugende nyine arambwira ngo nge nawe tugende turebe ko yaguha umuti ugakira kandi n'ukuri urabizi abantu benshi barabimbwiye kavura nawe rero ushaka waza tukagenda ukareba erega hose n'ukugerageza wabona unagiye ukabona umuti ugakira n'ukuri none aze Duhurire. Duhurire nyine hari ahepfo munsi yo mu rugo kuri kakapa gahari. Kaka. Nari. Nari bindaje. Mbabarirwa njye namaze kwitegura ibintu byose ntago bitinda n'ukugenda guhereza umuti twongera twitahira. Sibyo. Ngaho banguka rero na njye namaze kwitegura nyine. Sawa.
karibu. Shu. Witez, uraje. Nisa, umeze neza? Umeze neza. Nanjye meze neza. Okay. Amakuru. Amakuru ni meza. Okay. Abandi barize. Iki? Erikaze ni umusozi wawe? Arahari. Gatesi nawe arahari. Nese ubwo abandi bumbaza ni bande? Umbajije ngo Gatesi arahari ntabwo nabyumva ko nawe uri kuncanga. Wari umeze ute? Se neza. Wabona wari uhise urakara ko nawe. Wari udukumbuye? Ndamushaka. Umushakira sibyo? Ewe ushaka Tese cyanjye? Mia, ibyanjye ni birebire ariko mbanze kureba uwo muntu. Ninde se uguhamagaye? Okay. Ubundi ukuntu ibintu bimeze nawe uri umuntu mukuru sibyo? Ubundi ntinabikubwira shofura bikwibwirira. Igice cyanjye cyose ntawe ugikora. Jesus. Kuva kera bije vuba. It's a long story. Gusa nyine ugukora icyo kibazo mfite. So rero umuntu umpamagaye ni umuntu wari wanyemereye kunjyana ahantu nyine ku muganga gakondo bagiye kumvura nyine tu. None nicyo cyatumye nyine Gatesi akubwira ngo ugende. Gusa iri ni umurakarire birumvikana. Buriya wasanga nawe kwihangana byamugoye. Gusa ubwo ubonye umuntu wagufasha ndumva ari byiza. Genda umurebe basi tugerageze urebe sibyo? Ya. Kandi komera bizagenda neza sibyo? Okay. Ngende murebe nta kibazo. Turebe uko byagenda. Okay. Kandi komera birakira sibyo? It's okay. Okay. Mbona Shafi naza mubwire gahunda ukuntu bimeze. Ya, ndamubwire. Mbona ntumbikira nyine. Yeah, I'm saying it's going to be cheap. Okay. So, what's going on here? Asubundi Shafika nkubaze. Byanyabyo neza neza wanze kunkunda. Ubundi uva nambaye iki? Ndi kukubaza se wabaye iki? Ah, kisiri zubujeho ntabwo ryoroshye. Kano gake. Ryarya. Ese kibazo ufite ni ikihe? Wabaye iki? Wari umeze neza? Sura reba ute? Uzi ko ureba nk'amaso? Ufite ikibazo? Umeze neza. Ufite ikibazo nyine? Umeze neza. Nta kibazo mfite. Ko witanze cyane se wanze ubundi kunkunda njye reka nkubaze ndi na seri ubundi ikibazo wowe ufite ni iki paka umuryango wanyu mugira urukundo mwebwe ubona turi ibiti se cyangwa ubona turi ibisimba ariko ubona wanyu segonderi ejo ubundi ugatangira gusara nsazwa n'iki urumva kuba twakundana n'ubusazi burimo
ngira gate sari ndamushaka mubwire niko ndamushaka gate ari hese gate se ndamushakira se uretse ko haraho agiye no kujya mu kanya ari mu cyumba nimba umukeneye umuhamagara cyaka umunange usanze nari mfite aho ngiye ubwo turaza gusubira gira umunsi mwiza. Aganaze nyine hehe bimeze bitubundi. Nyine ni hano irwamagana ariko mba ni mukecuru bandangiye. Gusa abantu bose bagiye yo cyase abantu bose bamuzi. Sha bavuga ko n'indwara n'umwe adakoraho ngo cyake. Ubu tugiye irwamagana. Tugiye irwamagana. Si imodoka zo bashyara amaguru. Nisubira kuko umukecuru uko kwa. Ako nese iritavuze umwe. Nimba umuntu wa mbere akubwira ati nibyo uwa kabiri wa gatatu ikindi ushaka ni iki cyangwa ubwo tugenda urimo abantu. Mba Shafi, nta bujajwa nkeneye hano. Ako se gata ibyo mvuga byose umva ari bujajwa. Ibyo yakoze birahagije nta kindi kintu nta n'ikindi kigano nkeneye hagati yanjye nawe. Ako jya umenya kwereka mwabanye igihe kirekire. Niba twarabanye turamaze, urabinyibutsa se ndabiyobewe. Urumva Yesu se wa yari Yesu resiyo. Ni yongishyo. Ntabwo iyo wari umwanzuro gati. Uwo ni wo mwanzuro. Gufata umuntu wagize ukamuhambiriza mwangu nagende. Nagende nyine. Urumva ari ibintu birenze. Gati wajye uzirikana uburyo wabanyemo n'umuntu. Wazikanye uburyo wabanyemo na Eric. Shafi ntacyo nakoze nawe ari wowe wabyumva. Ahubwo sinzi impamvu kuri inshuro uri ku ruhande rwe. Ako gye birumva ibyo nyine kugira bigumvikana. Byumvikana se bite? Na ibintu ukoze nako byagombye gukorwa gati. Nge ntango nzabaho nkombeza kwicwa n'agahinda ntango bibaho. Hanyuma sije ugashira. Aha. Ihangane nabyo uzabimenya ni gashira cyane igashire. Nyamara ushaka abanyumva gate. Nabyo nkumva mu Shafi. Mbabarira cyane. Gate nkumubwiza ukuri. Ndeka nkubwiza ukuri. Uri umukobwa mwiza. Uri umwana mwiza. Eric mwarabanye. Iwawe bari bazi ko muri kumwaga muri inzu mu bantu muri mwitegura gahunda kugira ngo ugiye uze muri buryo mwashyira ibintu byose byanyu ku murongo byose ngo mu bantu ufashe gahunda wahukanye nuzi ko ari ukwahukana wahukanishije Eric aragiye aratorongeye umupakiza ibikapu nezi urumva wari bubeho gute umucumbikire wese wamuhaye icumbi wowe se mwabanye kumusaba imbazo yo mwabanye iki si icyumba kiriya si icyumba birakureba birakureba ibyo birakureba bino ibyumba by'inzu birakureba. Iwawe ntufite inzu n'ufite ibyumba nawe ugenda mu bandi. Najya nyenera zajya zansure. Gisinyi keneye kubana nawe. Ubona gukenera nyine no urumva uyishaka cyane. Urumva cyane uyishaka ikora. Nta yishaka se wowe kukibona. Njewe ngiye murumva ntamererwa neza nk'abandi. Okay. Imyaka urumva yobaye cyane. Birenze kubitekereza kuko ntango nabana n'umusore imyaka ingana kuri ya nkomeza mvuza nkomeza mbona nta gisubizo bitanga. Okay ndamubwira ikintu kimwe rero utazi. Nta cyose dusipoze kwenda rwa ikani nta n'icyo mukeneyeho. Mufate nkaro kwafasha nk'undi muntu wese ugafasha imbabare. Narabufashije ntacyo nakoze. Kuri inshuro naze nawe umufashe. Basi mu icyumba kimwe abemo. Icyumba cyiki? Ndamuhereza icyumba cyiki. Ero yobaye ko afite icyumba kimwe nanjye mfite ikindi ikindi ni stock dushyiramo ibintu arara hehe arara none ubwo gahunda niyo nafashe umwanzuro n'uwo genda umusange nawe genda umuhereze icumbi so umusore mugenzi wawe adafata umwanzuro gate umwanzuro w'iki kuri inshuro se nyine kuvuga ngo ukeneye kutwunga kuko ntango biri bukundi. Urumva nta mwanzuro wafata. Nta mwanzuro nyeneye gufatana nawe ahubwo igihe ari nuko wasohoka ukagenda kuko mfite ibyanjye ngiyemo.
Uvuze? Fata inzira usaho kugende uko nanjye ndagiye sindi hano. Ntabwo kene kutuvugana mbese muri make ngo mfite umwanzuro. Ndavuga n'iki nawe? Umwanzuro ushaka gufatana nanjye ni uwuhe? Ndeka nitekerezeho nimara kwitekerezaho nzaguhamagara nguhereze igisubizo. Mfite ibyanjye ngiyemo bindurisha. Mwese nari ase murajyanye? Ntabwo njyanye nawe agiye muze nanjye ngiye muzanjye. Urandeba ikize? Wemeye ko reka turongera? Atorongera aratorongera kandi muziranye. Genda umwicumbi cyangwa nagende ayikodeshereze nk'abandi basore sakuze. Shafi isohoka. Aho se umva nasohoka kuko tukiri mu kibazo. Sohoka. Ntabwo nkeneye kuvugana n'amagambo menshi. Cyangwa ugende. Ntabwo urufunguzo rwanjye sinza. So kuri kundinza. Cyo tugende. Ngwino Shafi, ngwino mbabarira kandi. Kati niho nsohoye. Ndagusohoye ni rese ndeka kujya mu byanjye. Kati niho nsohoye. So ka Shafi mbabarira. Kati niho nsohoye. Nitubivuga none musiga mu nzu yanjye. Kati uransohoye. Genda erekeza aboneza. Cyo tugende. Ubugambo bwawe narabuhaze. Uhaze ubugambo bwawe. Narabuhaze nyine. Ako era nkubaza ikibazo cy'umuransubiza. Shafi uramukunda? Cyane. Uramukunda cyane? Nyine ndamukunda. Ndamukunda gutyo tu. Misera. Warekanye na Shafi? Ko Shafi afite umugore? Aha. Kuva ryari? Nanjye natungu. Nagiye nsanga nyine afite umugore tu. Nsanze iyo umugore. Ese ubundi uraba warafashwe n'ibiki? Tuvugishije ukuri. Urabona Shafi ari ku rwego rwawe. Warekanye nawe ukuvuga. Ok, basi ibyo tubyihorere si byo? Basi nyine wowe nukira uzareke dukundane. Gusa bitewe n'ukuntu nakubonye nukira ntabwo ari utagukunda. Of course. Nindamukanye izi ngiye nzakwitaho. Ariko rekane na Shafi pe. Si byo? Ok. Ko tugende nicyo nakubwiraga. Gatis.
kugi kutansura. Urabishaka? Yego. Urumva ukeneye ko ngusura? Cyane. Gakubwe no murwa n'undi munsi wa mbesirewe. Yeah.